Yes, reka mbasuhuze kandi mbifurize kugira ibihe byiza, nshuti bakunze mwe mudukurikirana umunsi Alo, alo. ku munsi. Yaridi, umeze neza? Aro, twatangiye se. None se birimo, uri kubyumva, kunyumva? Birimo neza. Views zirimo. Views zirimo. Zirimo kabisa. Nyarudindi. Ntabwo ndatanga umurara. Umurara ni igiki, Nyarudindi? Eh? Umurara ni igiki? Umurara? Eh. Umurara ni iki? Ntacyo tuzi. Imirari, imirari se? Eh, imirari. Ni imirari? Eh, imirari yo turayizi. Eh, none se ibyo mu mbwa ni iki, si imirari? Nyarudindi, umeze ute se? Ndaho. Wari warabuze ariko. Nari mbuzeho ariko ndahari. Nese wari waragiye? Ubundi njye barampamagara, niko Imana yambwiye ngo bazajye bampamagara. Nese we Iyo ntabwo nkuhamagaye nkagusuhuza, menya ko nyigufiteho agatima burya. Ngo iki? Iyo umpamagaye, umuntu akumva muhamage kuri telefone, aba ari umugisha uba uri bubone. Buriya sinjya apfa guhamagara ubonetse wese. Ni Imana yakubujije ibyo bintu. Ni ukuri, nimba nkuhamagaye nkakubwira ati najyaga ngo ngusuhuze, umenye ko ngufiteho agatima. Ariko se njyana nino ca nizamuke. Izazamuka nizo si muhuye na views zigenda n'amaguru na content. Eh. Ubu kuba dukoresheje inama, views aba Ndashaka ari ku kugira ngo channel yose izamuke, nayo ikomeze izamuke, mbese nyine ukuremo umusaruro, kuko nanjye Imana igiye kuzabimembera. Eh, ariko iransangira ngo ati ntabwo uzamuva imbere nataguhaye, kuko ugomba gutaha ukarya, kuko niko kareba ngufukuriye. Eh, byo kunwangiza ngo yewe, ngo njyewe channel yanjye yarazamutse, mfite amafaranga, ndagukoresha uko nshaka. Oh, ah, uko nkoresha uko ushaka siko Imana ishaka. Imana ishaka kugira ngo inkoreshe uko Uwiteka we ashaka. Ntabwo wankoresha uko Uwiteka adashaka, ngo urankoresha ngo uko ushaka, cishwa aha, nyuzwa aha, nigacanga aha, icazwa aha, kora ibi, hena Henura. Genda mabyisi mabyisi, n'ubundi nayanjye ndaguha. Ah, ah, ibyo byo kunkwangisa ngo nayawe uri bume, bireke. Bireke, Imana ifite andi ma YouTube atanga amafaranga kandi atagukoreseza biriya. Ibaze cishwa aha, hena, henuka, icazwa aha, ubwo wambaye amanyenyeri, nuko aguha n'icyo n'ikize, nuko Ase amanyenyeri ninjye urakuyobora. wayasize uyu munsi ra? Ih, Ya manyenyeri uyu munsi wayasize. Amanyenyeri Cyangwa se. polisi barayakwambuye. Oya, kandi barambwe ngo njye nyambara, iyo natabyambaye bararakara. N'abapolisi babikwibwiriye. N'abasirikare. Nyarudindi, ujya ureba umupira? Umupira ndakaraka. Ubu se ubukipe Amavubi ntayo uzi koko? Ikipe y'igihugu. Ikipe y'igihugu. Njya nyumva. Ejo Ariko wamenye ibintu badukoreye. Ariko ikintu cyambabaze ni uko ikindwa iri mu iwabo gute? Baruka kwitsinda ryari? Ejo barayitsinze. Eh, Ah, bingahe? 2 kuri 0. Wari uri kuri stade se? Aya, njumva abandi bayumva. Ese kuki Sinajya. utagiye kuri stade? Njya kwenda ikisi, ngewe mba nisakira ibirayi. Ese buri munsi urakora? Buri munsi ukora ama interview? Inde? Wowe. Ntaka kuri sitade nayo mfite yo gutanga ngo ni ukwinjira nabuze Bwari nayo ubuntu. nirira. Bwari ubuntu. Karaka. Nyarudindi, bwari ubuntu kwinjira hari. Genda. Ni ukuri kw'Imana, haje na bisi zibatwara. Ah. Eh, yego we. Haje na bisi ziri kubatwara kabisa. Rakase. Ahubwo se niko tutabimenye? Nabe nibwo bwa mbere mbyumvisha. Kwinjira bwari ubuntu, harimo n'icyo kunywa cy'ubuntu. Rakaraka. Hari harimo amaji n'amazi babahaye. Kuki udakunda umupira ngo Urabeshya. ujye kureba ikipe yawe y'igihugu? Byari ubuntu. Aka ntabwo nabyemera. Barangije bajya gutya, baba barayatsinze. Barabatsinda nyine. Match se basi Njya warebye nkunda kuri igihugu televiziyo? cyacu. Igihugu urimo cyawe ugomba kugikunda, nawe kugira ngo ukunde icyo hirya utarimo, ukunda icyo urimo bitewe n'uburyo ukibayemo n'umutekano urahari. Eh, ibaze, reka mbabwire. Hari nuza mama w'abapampe niwe wambwiye, angira inama nziza, barankunda, arambwira ati: "Nyodindiri rero, reka tumubwire kuri YouTube, turi kuri YouTube, wari utubwiye ikiganiro, ukunda iki gihugu cyacu." Ati: "Iki gihugu cyacu gifite umutekano. Reba kuba wambara amanyenyeri, ninde wabyambara Ukitambukira mu muhanda ntihagire atari umusirikare wabihariwe Ase na buriya iyo leta?" unyuze kuri polisi, Atari iyo polisi unyuze nko kuri polisi wabihariwe. bigenda gute? N'abagaso ntibakwambara amanyenyeri. Akaba Babe ari we barayabimye. Nyarudindi uriyambara. Kubera icyo utakunda igihugu se? Ntabwo. Urananirwa gukunda perezida ukuyobora ngo urakunda buhige se barakuzi? Bayagora cyangwa wowe urabazi? Cyane rwose, naranankurikira nibo bapolisi z'ubundi. Nari ngiye i Remera niyambara bisanzwe gisevire. Barambwira ati Nyarudindi kuki utambaye ya myenda yawe? Iyihe? Ndishishisha. Iyihe? Ya yindi y'amanyenyeri yawe. Iriya niyo kuranga ariko. Ndababwira ati rero nzabyambara mbyambaye ngiye mu kazi kanjye kakandi mujye mumbona ku ma YouTube. Ati sawa turakwemera ariko ujye ubyambara. No mu muhanda utambuke wambaye. Iyo nabyambaye imyenda yanjye. Butiyazi ubuzi ki iri bube nyine. Imodoka zirahagarara turagufana. Nyarudindi ndagufana ura akira bitanu rata ndagufana kuko nisezerano Imana yagiranye nanjye. Imana yacangira ngo ati mwana wanjye ugiye kujya ugenda mu nzira buri wese kubera ko nguha igikundiro kirenze icyambere wese aguha 5 ura 2 ura 10 utayamusabye ati nuko nguko ngiye kuzakugaburira akakugeza igihe. Muri iyi minsi ngo ufitemo n'igikundiro. Igikundiro cyo kirahari kandi ni kiraza neza. Hari amakuru niba ariyo niba atariyo ahubwo ngeze n'amahirwe ndakubonye. Buriya nguriya muhanzi kazi nawe kuri umuhanzi ngo nta kuntu ngo hari ukuntu muri iyi minsi ngo muri kubijyamo neza. Uri kuvuga gogo? Gogo nanjye njya mbyumva gutya ariko sindahura nawe. Twihera amakuru se? Njyewe navuganye na manager we ndamubwira ati rero kugira ngo nze. Iyo ngiyo ujya kumureba se mukundane cyangwa oya njye kumureba dukorane ikiganiro. Byari imbere ibyo bitaraza, iby'urukundo bitaraza. Iby'urukundo se nkundana nawe aya tubwire. Ariko abantu benshi baba bambwira abanyamakuru Nyarudindi ni ukuri uhuye na Gogo mu kiganiro umva byaba ari sawa umva views mbamamagaye manager we ndamubwira ati umva bari kumbwa ngo nzabone abona kumbwa ngo uzaza ndamubwira ati umva ugomba kumpa 25. 25 none wo kunegera atarimo. None ayo 25 niyo nafatamo mu gutega ubaze kuva ina Kigali ujya guhamagana hakujya Muhazi. Arabyanga arambwa ngo ni 10. Ndavuga ati wapi 10 nakuramo 10 se tike bikagenda gute? Nunka yakuramo byose igahwaniramo nyine. Nese ubwo mva atari kuba gwaye tike gusa. Kandi uko ari kubitinza ni nako ndi kugenda nzamura. Nako ngenda nzamuka nzamura ibiciro. Ngo rigiye azambwira azasiduka mu 50,000. Nkuko ayaca abandi bashaka Gogo. Shaka Gogo nyura kuri manager we. Manager kayaba. Ni 50,000 agomba kuguca niyo make ariko nabwo muri inshuti 50. Baya niyo Gogo aca. Baya niyo Gogo aca. Ntabwo ari Gogo ni manager we. Gogo kubera ko Gogo ntaramenya ibyo ari byo. Ese kaba ari mu murimo w'Imana ni kucyaca. Ntaramenya ibyo ari byo. Kaba ari mu murimo w'Imana mu ndirimbo ze. Oye ibi bintu byo kuvuga umurimo w'Imana ibyo ibyo bagiye badukwita mu bigunira ngo uraririmbira Imana rata yego rata Imana izaguhemba. Nuko rero umupasiteri akagukubita inoti y'1000 cyangwa 500 cyangwa na undi nagire yaguha. Ukavirama. Ibyo Imana yabyegeze ibyo byararangiye. Byararangiye. Uzamamaga nzajya muca amafaranga mu rusengero kuko igihe cyanjye ni iki. Reka tugaruke ku by'Imana yakubwiye. Batazongera no kukwitiranya. Oya, ni hazi ibyo unyitiranya ibyo kunyitiranya ubwo Imana ifite uko izamuganisha. Byamukora. Kandi njyewe mwikaritsiye mba niturize nciye bugufi. Ariko wansitaraho gatoya ugahura n'ibibazo. Abapolisi barambwira ati tukuri hafi. Bakuri hafi. Ati tukuri hafi ntacyo uzaba. Kandi abakuriye inkunga ujye ubavuga amazina watinya kubavuga amazina nkande. Ujye ubavuga turabizi ko bakuriye inkunga. Ujye ubavuga amazina ntacyo bazagutwara. Nari baramamega ndabisobanura ndavuga ati uhereye ubu reba igihe maze kuri YouTube nakakwe kwandi mu modoka yanjye ni mu nzu yanjye ntago nakakwe kuba meze gucyo ku munde. Ako barayari. Nuko nyine. Nuko nguko bimeze ariko bakujya inkunga ku ruhande bakati wabimenye bamenya ko wabimenye bagatinya ko ubavuga ukibanga kubavuga. None ujye bakurira iki none kukiba batinya kubavuga bayarira iki? Jye bavuga. None barangiza ngo ntago wuzuye baraze babibona. Nimba natuzuye nago mba nambarira myenda ikemerwa ku Mana mu gihugu cyacu bikemurwa ni ku isi wose. Reka twigarukiye kuri Gogo Nyarudindi. Ubu ubona we byavamo? Ntabwo byavamo ubwo ndamwemera ahantu mwemera ni umukozi w'Imana ujye ntugasuzugura umukozi w'Imana n'abamupingaga mbere. Yego. Ntabwo be bazi ko yagera muri ruriya rwego. Ariko nibo bari kumusanga ati uri inshuti yanjye ndagukunda kare kose se. None se mu rukundo ho byagenda gute? Mu rukundo wapi ibyo byo wapi mubyegezeyo? Ariko mwamunaberanye mushiki wanjye oya ntabwo tuberanye. Oya mwita mushiki wawe kuko ni muranahura ngo munasangira akantu. Umwirabura wese ni mushiki wanjye, Imana izamafetsa umuzungu kandi izabikora nizibikora. Inyure mu bantu. Muzungu rero yagwaye ni gogo. Muzungu yagwaye. Oya wapi? Mubizi twabyara abana barese na za microphone wa. Waba barebare. Nese bare wapi? Ubyara umwana akurikiza isi undi agakurikiza nyina. Babare. Ari n'igihe wakurikiza abo mu muryango. Ari n'igihe yakurikiza abo mu muryango. Oya ngiye mu muryango wapi? Ibyo ngibyo Imana izamafensa umuzungu muremure, umukobwa muremure unsumba ku buryo tuzabyara abana mbese ari magererane, umwe ari muremure undi ari mugufi. Abo babaye gufi gufi aha reka. Abo gufi se butwaye iki? Oya. Aho nadashobora kumanika itara iwe akaba ahagera. Umugore se? Ese Nyarudindi hari ikintu bugufi bwawe bujya bukubangamiraho? Hari ikintu bugufi bwawe bujya bukubangamiraho? Bugufi yase nuko Imana mbwika izama muremure. Mereze rero. Yego. Nuko ubwo abakuririye amafaranga banabyumvise ariko hagati aho akazi kizajya ibadiha ndi gusenga Imana ijye ibadiha je ibakubita inabanike no ku muhanda ahubwo. Ako se Nyarudindi ntabwo wababarira? Ntabwo wababarira. Nde? Wowe. Narabababariye bamamagana ibiganiro ariko nkabaca amafaranga arenze noneho. Ako se urumva rega n'akantu ko guca amafaranga ntabwo ari keza. Oya. Use nkuriya muhungu ufite cani ifite 10,000 umuca amafaranga kuko azayakura. Ngo nyine azamutse vagomeza azamuke nyine. Barabonya cyane ubwo mu minsi iri imbe nzazamura. Kagica nk'100,000. Ariko biterwa nuko uje. Wangize manager wawe nge. Nta manager nkeneye. Nge nashobora kuyamanager. Reka. Bakajya bayamba. Urusha nyina w'umwana imbabaza abasaka kumurya. Nese gogo niba afite manager. Gogo niba imbabazi abasaka kumurya. Nazindi muwe izi muwe sizi umubyeyi muhakanire. Iyo mpyisi bihehe. Nyarudindi kana nagushimira. Iyo mpyisi bihehe irimira gushuka kugira ngo utaka umwana nabase kumwumva. Ni ya nose ni ya Yesuwa. Ni ya Yesu. Sinzi yari noneho se yagiye. Sinzi yagiye. Yigire mu bindi nyine byo kuririmba yarayitinze icyo gihe amahitamo yarataraza. Ni wani ibyumba hano mu Rukomo. Naho wagiye gukora umurimo w'Imana. Na sindajya bimanyura ngiye mu Mutara kuvuga ubutumwa aho mvuka. Asobora gusengera he Nyarudindi kwinse. Naho. Naho. Nkubwiza ukuri naho. Noneho byamemira neza ngo zirafungwa Imana zinjiyemo. Ibaze rero ubuse. Wewe komezanya icyo wamenye gusa. Atagiye gutwara ikamba ryawe. Cyokoza. Imana yavuze ko igiye kugisanga umuntu ikamwiganiza ku giti cye wenyine. Nkuko iri kubikora. Nawe kuvuga ngo uzategeze ngo abantu baturuka iriya. Reka da, wibigumema neza ubigumeme izajya kwisangira. None sinjye ko ariyo nyisangiye kambwa ati ba maso ku ma YouTube ugende gake gake imbere hari umutego kuri raca n'iyi n'iyi. Nuko nguko kunyisangira se. Nta muhanuzi reka da, abantu bagiye kujya agaciro rero. Ese Nyarudindi nuwe muhanuzi gute? Umuhanzi agiye kujya agaciro, umuhanuzi agiye kugira agaciro. Ninde muhanuzi yigeze uguhanura ibintu bikagutera ubwoba? Haruharira? Nabavuga ngo ihane ubusambanyi sinzi iyo biva niyo bijya. Ni mbere ndi inzangare. Ubwo Imana ishobora kuba yarakubonye iri inzahare. Oya. Unari inzangare ariko bakakuvangirirwa. Ese bwo yakubwiye ngo gusambana udasambana? Ubusambanyi. Ihane. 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 Ndakwica kankubita mu gikuta ngo ihane. Ihane akanzengurutsa nka vandarateri. Najye gareda baba nkamera nk'upfuye. Kubera iki? Kukufata kakuzengurutse kurasika Imana ikora. Nyarudindi reka ngushimire cyane wakoze ku kiganiro kiza tugiranye. Yego. Mwene Rata nkubwire ihana ibyaha byawukiriho, dore isagiye kuza kujyana abamwizeye bose. Mwene data nkubwire ihana ibyaha byawukiriho, kuko isagiye kuza kujyana abamwizeye bose. Mutamwigeza buri munsi azasange mutunganyise neza, mujye mwigeza buri munsi azasange mutunganyise neza, mujye mwigeza buri munsi azasange mutunganyise neza, mujye mwigeza buri munsi atasanga mutunganyize neza. Mugabo ujye wiyeza buri munsi azasange gutunganyize neza, mubyeyi ujye wiyeza buri munsi azasange gutunganyize neza, musore ujye wiyeza buri munsi azasange gutunganyize neza, mukobwa ujye wiyeza buri munsi adasange gutunganyize neza, yewe adasange gutunganyize neza, yewe adasange gutunganyize neza, yewe adasange gutunganyize neza, yewe adasange gutunganyize neza, adasange gutunganyize neza. Ako karabaye. Noneho twajya mu kiganiro noneho Nyarudini. Nyine ariko wowe nta kintu bujya bukubangamiraho. Bugufiya cyo ndabizi ari n'ahantu ushobora kugera, nageraga hano bakansuzugwa kubera bugufiya. Ariko Imana ntabwo ireba kandi uri n'umusitari. Ndi kukubwana mbere. Yuko umusitari. None kuri fose kwa Kimironko reka mbivuge. Kugira ngo bagende bansubiza inyuma ni ubugufiya. Nibwo barebye bareba nuko nta mafaranga mfite, nta modoka mparitse kunuza ku rusengero, ku rusengero kuri parikingi nico nazize banjye ari amafaranga yoherejwe dinana nayo za muhando kugira ngo nibizamenyekana, ariko byaramenyekanye. Mu kumenyekana Roza Manda agarutse barabimisha kugira ngo atazabimenya, ubu bafata Theo bagenda bamuhuza n'ibiterane byose bije arinda bora. Anabisabye ngo twongere duhure mu gitani cyahiro cyatarafunga insengero. Roza Manda bisabye babyitambikamo barabyanga. Ubu Imana yabegesheyo. Amen. Yabegesheyo. Imana iratsanga ati mwana wanjye atukugambanira n'umuntu umwe mu biterane wariganyijwe. Uranamuzi. Ati hari umuhanzi ukugambanira kugira ishari. Imana irasenga ngo ati mwana wanjye ukuna kwesa uri ku ngoma. Ati mwana wanjye ati nkugarutseho. Ati mukuye ku ngoma. Amen. Ati ukuna kwesa uri ku ngoma mwimika Dawidi, ati ndakwimitse Dawidi we. Amen, amen. Ati niwe ugiye kugerwaho. Ati tuza ndaze mbegeseyo. Ari byo nze gukora. Nibe ngibi rero byo gufunga insengero Imana yagabanyije ariko nabyo nari mfite. Ngo wari warabibonye. Iby'akagambane yarabigabanyije. Abajyaho ngo barangambanira ngo tsirajya mu biterane bari kujya mu biheza. Nubijya amajyamo yabivangavanza anywa amayoga agira ute ariko yegesheyo. Nyarudindi wanshyira akaremba kamwe kawe. Bwiki tumanze tuganire. Cyangwa akaremba kari kugufasha muri iyi minsi kugira ngo tubone nuko tujya mu mwuka ariko tujye mu ndaririmba ebyirima. Nta kibazo rwose. Nkunda kuririmba ariko n'ubu mbivuge Imana yegejeyo. Amen. Yegejeyo bavuye ku murongo na winjiyemo. Abantu benshi bari kumbaza ku YouTube ngo kuse Nyarudindi ibintu byo gufunga insengero ubivuga iki? Nabivuga iki byamareye iki? Wari warabibonye? Byamareye iki? Ntabwo najyaga kuririmba uririmba nkwegera icara. Najya mureba nara kuri Foursquare baranisha ryatangiriye. Bagenda none nkagenda nkicara ku ntebe bara kuri Foursquare. Nkayicara umudiyakoni akaza. Nyarudindi icara kuri intebe y'inyuma. Nkayicara y'inyuma. Akakwigiza inyuma. Muri n'umudiyakoni akagenda agahagarara imbere. Burya Imana itaragutabara uba ugifite ibibazo n'intambara. Nuko Akareba umuntu uzi uparitse n'imodoka n'imfunguzo agahita amushyira kuri ya ntebe wari wicaye. Nuko nasubirayo, nasubira kuri ya ntebe banyicaje inyuma, undi akaza, Nyarudindi haguruka kuri ine niya yindi y'inyuma, ati haguruka wicare kuri y'inyuma, bagashira agapapuro gutyo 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 gutyo, ndenda nyegera kuri za ntebe z'inyuma zijya hanze, sohoka nsohotse. Birangira bakugejeje hanze y'urusengero. Nyuma yanza kubatungura bamaze kumisa Roza Muhando, mageze mbatunguye ko Roza Muhando yaze mbatunguye baramumisha. Nyuma yaho nza kujyayo, noneho namba amanyenyeri biraby'icyatsi n'umuhondo byose njyayo birabatungura, ndavuga ati muzongere mwamishe Roza Muhando ikibyishe inyuma cyaza kijya hagaragara. None se nubireba nyine bamumisha bafata bamuhuza nawe mani asenga ngo mwana wanjye ndiyisi Roza Muhando arankunda, ariko ntabwo azi ko nakorewe ibyo bintu. N'ubu tuvugana kuri WhatsApp turebana, ubu ariko ubu ntabwo ari hafi, ari mu bihugu bya kure ari kuririmba. Reka twishyire akaririmbo. Yemwe bwoko bw'Imana nimube maso kandi mwirinde igisa nk'ikibi cyose Yesu atazaza kabasiga. Yemwe bwoko bw'Imana nimube maso kandi mwirinde igisa nk'ikibi cyose Yesu atazaza kabasiga. Mujya mwigeza buri munsi adasenge mwitunganyize neza, mujya mwigeza buri munsi adasange mwitunganyize neza. Mujye mwirinda cyane ibyaha byose kuko ari bibi, dore imanda y'Imana igiye kuvuga mutazasigara. Mujye mwirinda cyane ibyaha byose kuko ari bibi, dore imanda y'Imana.